Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda Bakunzi ba radio inkingi basubuje muri kumwe na musabye imana Gaspar turwa mbere ku itariki ya 12 y'ukwezi kwa gatandatu muri 2023 ndabasuhuje hano mu Burayi cyane cyane mu Bubiligi izuba ryacanye hari bwa bushyuhe bituma umuntu adahumeka neza reka rero nkuko bisanzwe ni kwa mbere reka turebe amakuru yaranze icyumweru turangije cyo kuva ku itariki 5 kugera ku itariki ya 11 no kuvuga ejo ku cyumweru ntabatindiye ndagira ngo mbabwire ko inkuru yavuzwe muri iki cyumweru ikavugwa cyane nimara y'abasirikari Kagame yakuyeho agashyiraho abandi iyo nkuru nayivuzeho ariko ndagira ngo mbereke mu binyamakuru mpuzabahanga iyo nkuru icyo bayivuzeho n'ibintu bikomeye nimukurikire reka duhere ku kinyamakuru cy'ijwi rya Amerika cyo ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa gatandatu kiravuga rero ko habaye impinduka mu gisirikare cy'u Rwanda bakavuga ko hari abasirikare bitwaye nabi baravuga bati guverinoma y'u Rwanda yamenyesheje ko hari abasirikare birukanywe kubera ko ngo bitwaye nabi hanyuma babasimbuza abandi cyane cyane muri ministeri y'ingabo ndetse no kwa chef d'état major n'ubundi w'ingabo baravuga ko nta bisobanuro byatanzwe kandi koko birumvikana iyo bavuga ngo birukanye abasirikare 16 ugasanga batavuga bari bo basa naho babihishahisha ni ikintu rero gikomeye cyane Radio France Internationale nayo iravuga ngo mu Rwanda habaye impinduka nyinshi hagati mu gisirikari ndetse ngo bashyiraho n'umuministre mushya w'ingabo baravuga ko president w'u Rwanda nyine yakoze impinduka aho abantu barenga 12 hagati mu ngabo bamwe basimbuwe abandi bakirukanwa bakavuga ndetse ko abaye umuministre mushya w'ingabo ariwe Juvenal Malizamunda aho rero ni ku itariki ya 5 kwa 6 muri kwa kwaho byabaye iki kinyamakuru cyo tubonamo gishya naho kivuga ko Mubarak Muganga ngo ari lieutenant general akaba ngo ari umuntu waremwe na ziriya ngabo za Kagame ngo akaba akoramo hashize imyaka 30 ngo akaba afite imyaka 56 akaba yarakomeje kuzamuka mu ntera agategeka divizio ya 3 rugero rwa 3 n'urwa 4 hanyuma mu hagati 2016 2021 ategeka urugero rwa mbere no kuvuga premier division hanyuma bakavuga ko ngo bamuhaye imidari myinshi nyine yo kubohora igihugu ndetse ngo no kuraba bya bindi byo guhagarika genocide hanyuma bakavuga ngo ko yize mu Bushinwa muri Misiri no muri Kenya uwo ni Mubarak Muganga uri yabagize chef d'état major mu Bufaransa nanone ikinyamakuru cya Le Monde kiravuga ko mu Rwanda habaye ikintu gisa no gukubura pirije rwose ni nko gukubura no kuvuga mbese ko Kagame yakubuye mu gisa no kwirukana abantu benshi mu ngabo ni nabyo baravuga ko Paul Kagame ari moje plusieurs officiers de haut rang pour indiscipline ahangaha barakomeza kuvuga nyine ko ari ukubera ko Kagame ngo yirukanye abasirikare benshi bafande benshi kubera indiscipline iyi nayo ni inkuru yo ku wa 8 y'ukwezi kwa 6 b'abasirikare rero babiri birukanye baravuga ko babirukanye kubera ko batitwaye neza n'ikintu cya indiscipline bakomeza kuvuga ariko urasanga ko hari icyo bihishe abo ngabo rero twibutse ko ari general Muganga ndetse n'uriya witwa Mutiganda BBC nayo yaranditse ngo Perezida Kagame w'u Rwanda yirukanye abantu benshi cyane bafite amagrade mu ngabo baravuga ko General de Division Aloysi Muganga na General de Brigade Francis Mutiganda bari mu basirikare 16 bo hejuru birukanywe nababwiye ko iriya lisiti y'abasirikare 16 nta itazwi bavuze bariya babiri gusa ni ukuvuga rero ko igihe tuzamenyera abandi hagomba kuba hari icyo bihishe murabona ko hari n'abandi 200 nabo b'abasirikare ngo birukanywe ariko iteka bavuga ngo ko ari uko batitwaye neza ariko murumva ko atari byo bihishe bifite ikindi bihishe nacyo kizagira kukimenyekane kuri twiti y'uyu Samuel Byansi turabona inyandiko yanditse muri iki kinyamakuru cyitwa The Continent ni ikinyamakuru cyandikwa na ni ikinyamakuru cy'Abongereza Mail and Guardian
naho rero baravuga ko habayemo ihinduka rikomeye cyane mu basirikare. Uyu munyamakuru witwa Samuel Becker Byansi aravuga ko ibi bintu byabaye mu Rwanda byo kwirukana abasirikare bifitanye isano n'umubano w'u Rwanda n'ibindi bihugu baturanye. Ahangaha rero aragaruka kuri ya nyandiko nigeze kubabwira, aho uriya witwa Emmanuel Katabazi utegeka inzego z'ubutasi mu Bugande yavuze ko hari abaperezida bazava ku butegetsi muri iyi minsi. Iki kinyamakuru La Continent nicyo kigarukaho. Iki kinyamakuru APA, Agence Panafricaine d'Information, nacyo kiragaruka kuri iyi nyandiko ivuga ngo Rwanda Kagame nomme un nouveau ministre de la Défense, bakavuga ko yashyizeho ministre mushya w'ingabo, bagashyiraho iyi foto ya Mariza Munda, bashyizeho Juvenal Mariza Munda. Nababwiye ko Juvenal Mariza Munda ari umuntu warokotse mu basirikare bari birukanye bigeze kuvana muri Gabo ku ngufu babahambiriye bakabageza mu Rwanda. Abenshi rero barahasize agatwe Mariza Munda, niyo mpamvu uvuga ni umwe mu barokotse. Nababwira ko Mariza Munda yasimbuwe n'undi mugabo witwa Evariste Murenzi. Evariste Murenzi nawe ni umuntu wazanye na Rwarakabije muri Eriko Butere, bakuye muri Congo, muribuka ko wazanye burya muri Eriko Butere babageza mu Rwanda. Uri Evariste Murenzi rero nawe, Evariste Murenzi wasimbuye Mariza Munda ku rwego rwa za gereza, muramubona ahangaha. Uyu Evariste Murenzi rero akaba yari mu ngabo za kera zo kugeza cya Habyarimana, yigeze kuba muri Bataillon Paracommando, hanyuma ageze aho aba muri garde presidentielle muri bariya barindaga perezida bamukura rero muri Congo, n'abarwarakabije nibo bizanye na ko ubu rero niwe bagize niwe bahaye gutegeka amagereza. Murabona ahangaha ni ku rubuga nyine rw'amagereza yo mu Rwanda, urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora. Hanyuma aravuga ngo Brigadier General Evariste Murenzi yagizwe umuyobozi mukuru wa RCS asimbura CGP Juvenal Mariza Munda wagizwe ministre w'ingabo z'u Rwanda. Muri inkuru yo guhinduranya aba basirikare no kwirukana abandi, twafatamo ko hari ikintu kimwe gikomeye kitaravugwa. Ni bari abasirikare 16 kumenya amazina yabo. Nitumenya amazina yabo niho ibintu bimwe bizasobanuka, niho tuzanamenya n'icyo wazize. Kuko mwumvise ko ari uruhererekane kumva wirukana abasirikare 16 bakabongeraho abandi 200 cyangwa 300 b'abandi basirikare bandi bo mu nzego zo hasi. Njye nari navuze ko hagomba kuba hari umugambi mubi batahuye bakavuga bati mwarimu uri muri mugende. Tuzakomeza kugenda tubikurikira tumaze cyane cyane kumenya bari abasirikare bakomeye 16 nk'uko nabibabwiye. Indi nkuru yavuzwe muri iki cyumweru turangije ni urubanza rwa Kabuga. Urubanza rwa Kabuga, ibinyamakuru byose byavuze ko urukiko rw'urusigarire rwa rukiko mpuzamahanga rwa Arusha, ubu ngubu rusigaye rurirahe, ngo rwavuze ko Kabuga adashobora gucibwa urubanza. Nibi dusoma muri iki kinyamakuru cy'Abafaransa, televiziyo y'Abafaransa France 24, navuga ngo genocide mu Rwanda, Kabuga bavuze ko adashobora gucibwa urubanza na runo. Nubwo uru rukingo rwavuze ngo ntabwo ashobora kuburanishwa, baravuga ngo bari à la recherche d'une alternative qui ressemble le plus possible à un procès mais sans possibilité de condamnation. Nukuvuga ko aba bantu barimo barashyiramo akantu k'akanyuzo k'amanyanga, bati nubwo nta rubanza ruzaba ariko tuzakomeza dukora igisa n'urubanza. Ukibaza icyo byaba bishatse kuvuga, turi bubirebe mu kanya, hari abantu bagize icyo babivugaho. Indi nkuru yo kuri Kabuga yavuzwe n'iki kinyamakuru Le Monde, nacyo kivuga ngo genocide y'Abatutsi mu Rwanda, Felicien Kabuga nabo bavuga ko adashobora kuburanywa. Muri iki kinyamakuru turasoma ko impamvu adashobora kuburanywa nuko afite imyaka 87, ko baravuga ngo igihe yavukiye nta muntu ukizi. Hanyuma bakavuga bati uwo muntu afite ikibazo cya demence. Demence rero ni kumwe umuntu asaza ntamenye ibipfa n'ibikira, akaba ariyo mpamvu nyine adashobora kuburanywa. Dore bya bindi nababwiye ngo dans le cadre de cette procédure de constatation. Procédure de constatation ni nk'ukomeza kuvuga bati reka dukomeze turebe icyo bamuregaga. Baravuga nyine ko umushinjacyaha azakomeza gutanga ibimenyetso afite byose
kugira ngo yerekane ko Kabuga nyine mu byo yakoraga byari birimo bigamije genocide hanyuma bigamije ngo gukuraho abatutsi ibyo rongo procureur azakomeza atange ibyo birego imbere y'urukiko nibyo nababwiye ko harimo akantu k'akanyuzo katumvikana iyi nkuru kandi tuyisoma muri Radio France Internationale kinyamakuru cyayo nacyo kirasubiramo ko Kabuga adashobora kuburanwa kuburanishwa ibiro byo kutaburanishwa urukiko rwafashe kiriya cyemezo ari uko abantu bavura indwara zo mu mutwe ndetse n'abavura ibyerekeye iby'imitsi bari bamaze kwerekana ko Kabuga afite indwara y'ubusaza icyo bita demence bimwe nababwiye nti harimo akanyuzo kuko abantu bavuga ngo bazakomeza mwumvise ko bavuze ko procureur azakomeza gutanga kuvuga ibirego bya Kabuga bibwira ubucamanza nibyo navuze ntibisobanutse Valentin Akayesu ku rukuta rwa Facebook aravuga ko ari ibintu bidasanzwe ni procedure speciale kuko aravuga ati ibyo ntabwo bisanzwe kugira ngo abajuge bavuga ko Kabuga ashaje bigatuma adashobora gucirwa urubanza hanyuma akibaza ati none se ibyo bindi byo gukomeza gutanga iyo procedure speciale bazanye nayo ni iki kandi bavuze ko bamukuriyeho ibintu byo gucirirwa urubanza aravuga ati se ni ikintu gishya mu bintu byerekeranye no gucimanza bagomba gushyiraho bitewe n'uwari we cyangwa bitewe n'igihe bagezemo aravuga ati se ni ibintu bya bifindikiranyije bya politike bashaka guhishahisha babiha isura y'amategeko kugira ngo babone ko diskuru bakomeje kuvuga bakayigurisha isi yose bakavuga bati iriya diskuru ntabwo igomba guhinduka tugomba kuyemeza uko byanga bikunda iyo diskuru nyine muribuka ko bavuga ko Kabuga ko ari we wazanye imihoro ko ari wagize ate ibyo bintu rero wa mugani barimo baravuga bati nicyo uyu Valentin Akayesu aje kuvuga niba kuvuga bati ibi bintu ko twakomeje kugira isi yose ko uyu muntu ari wazanye ibintu none turabizihagarika bigende bite barashaka rero kubyemeza kugira ngo batabihindura ariko murumva ko harimo ikintu nyine cy'akanyuzo kitahuye n'amategeko bamaze kumenya ko Kabuga atagicira urubanza bamaze kubitangaza ibuka yahise itera hejuru iravuga ngo ibuka yatanze ikirego mu rukiko isaba indishyi abarokotse genocide yakorewe abatutsi zingana na miliyari 50 kubera ibikorwa bya Kabuga Felicien ukurikiriweho n'urwego rwasigariyeho inkiko mpuzamahanga ngo n'ingaruka byanyuze n'ingaruka byagize ku barokotse genocide urumva rero Valentin Akayesu nabwira ko ari umunyamategeko ku nkuru ye rero ku rukuta rwa Facebook amaze kubona iyi nkuru ngo kwibuka yahise itanga ikirego ngo ikavuga ko ishaka indishyi z'akababaro za miliyari 50 Valentin Akayesu yaravuze ati reka twibaze urwego rwasigariyeho TPR ruravuga ko Kabuga atagicira urubanza ngo nubwo bavuga iby'imiburanishirize yihariye ngo izakomeza ari bya bindi nahoze mbabwira mu kanya ngo ariko nta cyemezo gihamya icyaha muzehe Kabuga cyangwa kimugira umwere gishobora kuzafatwa ngo none ibuka itangiye kwandishyi z'akayabo ka miliyari 50 ngo ishingira ku ruhe rubanza ngo haba se hari ibyo gacaca zapfundikanyije hanyuma akavuga ati ngo oya ntibishoboka ko gacaca zaba zarabonanishije muzehe Kabuga kuko mategeko agenga TPR na MRTI bavuga ko mbese ni TPR ni rwa rukiko mpuzamahanga MRTI ni ruriya rukiko rwasigayeho rucira urubanza Kabuga bavuga ko iyo uregwa akurikiranywe ku rwego rw'izo nzego hakaba hari n'imanza ku rwego rw'igihugu ibyo bita procedure de poursuite au niveau national inzego z'ubucamanza ku rwego rw'igihugu zihagarika ibikorwa by'ikurikirana cyaha maze bikoherereza dosiye y'uregwa TPR yasimbuwe na MRTI hashingiwe ku mahame abiri ayo mahame abiri rero avuga ko nta ushobora kuburanishwa kabiri ku cyaha kimwe mu kilatini bagita ngo non bis in idem double criminalité hanyuma indi ngingo ya kabiri bashingiraho ngo babyita concurrence de juridiction ngo sinzi uko nabyita mu kinyarwanda umuntu agenekereje yavuga ko ububasha bwa TPR yasimbuye MNT buhagarika ububasha bw'inkiko z'igihugu igihe ukurikiranywe afite ibirego kuri izo nzego zombi kubw'ayo mahame akomeye mu birebana n'ikurikirana cyaha niburanishwa ry'ukurikiranwa na TPR na LMT
ngo ni impamvu ikomeye yerekana ko inkiko zisanzwe mu Rwanda ngo yewe ni inkiko gacaca zitashobora kuburanisha Muzehe Kabuga ngo none ikibazo gishingiye kubyibuka igaragaza ko isaba imitungo ya Muzehe Kabuga ifatirwa ikazakurwamo miliyari 50 zigomba kuriha indishyi abayobozi n'abanyamategeko bayibuka barabishingira ku ruhe rubanza rwahamije icyaha Kabuga ngo none azacibwa indishyi zishingiye ku bikorwa byitwa ibyaha atahamijwe n'inkiko hanyuma cya gatatu aravuga ati imitungo ya Kabuga iri mu mirima y'ibyayi inganda imigabane mu mabanki n'ibindi byigaruriwe na Crystal Ventures ya FPR ngo yasahibuka yabizagira ubutwari bwo gusaba ko Crystal Ventures igarura ibyo yasahuye kugira ngo bibarurwe hamwe n'imitungo igomba kuba yarafatiriwe ngo cyangwa ubuyobozi bwayibuka burashaka kwigiza nkana no kwiyerurutsa gusa ngo bugaragaze ko hari icyo bwavuze no gukinga agatambaro mu maso yabo ibuka ivugira nyamara ukuri kwaho umutungo wa Kabuga wasahuriwe kuzwe mu mitungo ya Felicien Kabuga rero muri ko harimo iyi nzu nini cyane yo mu Muhima aba muri Kigali mwese murayizi ko FPR yagiye kayigabiza igashyiramo ubutegetsi bwayo ishyiramo ubutegetsi bwa polisi ishyiramo amasosiyete yayo ko ni inzu nini cyane ubukungu bwa Kabuga rero mwavuga mutibungana bute nabibonye muri kinyamakuru nigeze kwandika kera kuri musabyimana.net hari inyandiko nigeze gutangazaho mu 2008 ku itariki ya gatatu ukwezi kwa cyenda mu 2008 icyo gihe natangazaga ibaruwa ya ishyirahamwe ryari rishyigikiye Kabuga Felicien n'umuryango we icyo gihe rero niho bavugamwo nabonye muri iyo baruwa bavugamo ubukungu bwe yari afite umutungo we yari afite ibigega by'ingano n'ifarini ndetse n'ibindi bintu byinshi by'ibicuruzwa bya za miliyoni z'amadolari yari afite amakamyo arenga 40 akora ubucuruzi mpuzamahanga yari afite imirima y'ibyayi birenga hektari 350 ku Murindi yari afite uruganda rusya ingano rwashoboraga gusya toni 1039 ku mwaka mu mujyi wa Byumba yari afite amazu menshi muri Kigali afite ububiko bw'ibicuruzwa igikondo muri bukamwe bisa ngo kwa Kabuga basigaye bafungira abantu yari afite amazu yo guturwamo ahantu henshi muri Kigali yari afite ikizu kinini complex immobilier iriya yo kumuhima nigeze kubereka yagomba kubamo hotel restaurant ikabamo ibiro ikabamo ahantu bakodesha ikabamo na supermarché no kuvuga ikabamo ni soko rya rindi rya kijyambere riba riri mu nzu hanyuma ibyo byose hari harimo ibikoresho byose by'ibiro nibitanda nibiki mbese ibyari kugira na mahoteli ibyo byose barabyibye ahangana nabwira ko ndibuka ko mushahidi akiri naha yigeze kutubwira ko yigeze gukorera muri iriya nzu ari we wari permanent mbese ni warushinzwe guhagararira FPR icyo gihe ari nkawe secrétaire général w'agateganyo yaratubwiye ati nabonye bariya ba na Patrick Mazimpaka n'abandi bakomeye ba FPR baza gutwara ibitanda n'intebe n'ibiki mu muri nzu ya Kabuga ati bakabitwara ndeba rwose hanyuma yarafiteraho n'ama nibi bagiye kuvuga aravuga ati kandi yarafite imigabane mu masosiyete menshi muri banki commerciale y'ubucuruzi banki commerciale du Rwanda yarafite imigabane muri banki continentale africaine Bakar yarafite imigabane muri Rwandaise sosiyete yatumizaga imodoka ndetse ifite n'igaraje ni iri ya Rwandaise niyo yatumizaga za Mercedes ubu ngo yiswe Akagera Motor barayimwambuye rero bayiha hanyuma yarafite imigabane muri sosiyete ishinzwe ubwikorezi Stir hanyuma akagira n'imigabane muri Radio Libre de Micoline umva rero ubutunzi bwe bwose ubu ntabwo agifite murabona imyaka ishize yose barabyigabije byose uko bigaragara n'ibya bindi by'itekinika ryabo niyo mpamvu mwumva igihe cyakamejeje nuko baravuga bati iyi mitungo ya Kabuga twigabije imyaka ikabaye 30
amafaranga umuntu bakaba batamucira urubanza tuzavuga ko iyo mitwe itungo yatwayitwaye duhereye kuki ni bya bindi Valentin Kaiser yavuze niyo mpamvu rero bagiye kuvuga ati reka tumanze dushyireho ubucamanza tuvuge ko urukiko ariko rwemeje no kuvuga urukiko rwo mu Rwanda ariko ntabwo bizakunda kuko nkuko Kaiser yabitweretse iyo urukiko iyo urubanza ruri kuri rwego mpuzamahanga inkiko zo mu Rwanda nta ubasha ziba zigifite no kuvuga rero ko ibyo bakora byose ni by'ubusa bizabagora kurya kundi ubundi ntabwo ari ibintu bisanzwe bazageraho bakagarura indi nkuru yavuzwe muri cyumweru naho uyu mudamu Michela Hong yanditse ati Comment le Rwanda de Paul Kagame tente d'imposer sa vision jusqu'en Belgique ini nkuru ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa gatandatu aha ngaha Michela Hong aragaruka kuri hariya yashatse kuza gutanga ikiganiro mbirwaruhame ku gitabo cye noneho Urwanda rukitambikamo umugabo wagombaga kubaha icyumba cyaho inama ibera ngo bamushyiraho iterabwoba ku buryo ageze akavuga ati ntabwo ibyo bintu bigishobotse mujye gushaka ahandi niho rero uyu mudamu yibaza ati iterabwoba rya Kagame riraza rikagera no mu Bubiligi niho avuga ati bwake ndi bujye gukoresha iyo nama icyo kiganiro mbwirwaruhame niho bamubwiye ko bidashoboka kwaza kugikoreramo hanyuma ngo uwo mugabo arababwira ahabwira ngo bamubwiye ko inzu ye bashobora kuyisenya ngo kubera ko uwo muntu uzakorera mu inama ngo ari immunigationiste no kuvuga afobia genocide kuko aravuga ngo uwo mugabo ngo yaravuze ngo iri menace de poursuivre le propriétaire en justice et se disent prêt à tout casser baravuga ngo umuntu nyiri yo restaurant ngo bazamujyana mu camanza ngo cyangwa se ngo baze babishwanyaguze babimene byose urumva rero ngo nicyo cyamuteye ubwoba niyo iyi nkuru ya Michela Hong n'ikivuga yanditse muri iki kinyamakuru kitwa Marianne ni kinyamakuru cy'abafaransa maze rero mwese abakunzi ba radio inkingi amakuru y'icyumweru gatoya yagize angaha nongeye gushimira abakomeje gukurikira radio inkingi no kwishyigikira ngaho mwirirwe naho kwa mbere utaha mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.